Yeah. Yani umenipenda wakati sikustahili. You are the one I lean on when I am so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. And let me sing your glory. And let me say, oh, if it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy, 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 your mercy, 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 your Lord of mercy. Yeah, Papa, mercy, you deserve the glory. Yeah, Papa, you deserve the glory. On my wedding day, Papa. Merci, merci, graduation day. Merci, merci, promotion. Nous disons merci. Maneno yako matamu nayasikia, mkono wako imara unanishika, nikikuomba Baba huchelewi, nikikuita Baba huitika, nikuimbie unisikie, usikie sala yangu toka moyoni. Yeah. And let me say, oh, if it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, mercy, mercy. Turi imbere y'ubwiza bwawe Mana, tugushima ibitunezeza byose, ibituma tugubwa neza byose, ni wowe ubitegura n'ubitanga. Uyu nawo ni umwe mu mishinga yawe Mana wabiteguriye ngo tunezerwe, ubishimirwe Mana yera. Tanga umugisha, tanga umugisha, tanga umugisha Mana, mu izina rya Yesu Kirisito. Dutangiye ibindi birori kandi impamvu yabyo ni abana bacu bahuje, kandi tukwizeye ko Imana izasohoza umugambi yatangiye. Rero babere Imana, tubere Imana, tangirane natwe, usozanye natwe, gukora kwawe muri twebwe bigaragara. Imana, icyubahiro kiguhabwe mu izina rya Yesu Kristo Umukiza wacu, amen. Amashyi menshi cyane. Muraho neza. Ndavunyisha kandi ndemewe n'umujishi, nagira ngo Myugariro. Nabibonye wuguruye, hanyuma rero nagira ngo ube hafi, hanyuma nawe unyakire. Tuvuye mu muryango wa Kamanzi Theogene, uheruka iwacu usaba umugeni, hanyuma kandi urimo usoza uruzinduko rwawe washojeje ku ijambo rivuga ngo tuzaguhekire. Nagira ngo nkwibutse ko twakwemereye kandi tugusezeranya ko ihuriro ari ihuro iwacu. Rero icyo twemeye kiba ari itegeko. Uyu munsi rero twabishyize mu bikorwa. Nagira ngo rero unyemerere twinjiye mu marembo, abakumirizi barugurura, kandi twari duhetse duhetse umugeni wadusabye. Nagira ngo wigire Nimukomeze. hafi, wigire hafi. Nimukomeze. Maze tumugushyikirize. Nimukomeze rwose. Nyakubahwa Karebu, bamwambitse neza, nawe urabireba. Ndabireba rwose. Nagira ngo umwakire. Yewe, ese Damascene yamfashije? Yewe Damascene we, n'ikaze rero. Kugira ngo urabizi guheka niba byoroshye. Ntabwo byoroshye. Hanyuma nyerekere abahungu bo bicaye. Yego. Hanyuma ubazimanire nanjye, hanyuma unyereke aho bicaye. Nuko. Ubutumwa turabusohoje. Ubwo ndakwereka aho wicara, hanyuma abahungu mugenzi wabo nawe yabageneye ibyicaro. Urabizi ko abantu bagenda bicara nyine uko bateguriwe. Reka uyobore mugeze mu byicaro. Mu byimbo nako, hanyuma ngufashe iri jwi riziritse, mushyike iwanyu. Hanyuma murakoze cyane. Hanyuma yuko ikindi bakorera barumuna bawe, baramu bawe baje bahetse, wabanza aho bicara, hanyuma ukabona kubazimanira. Turakoze n'impamvu nanjye nashimye, ariko abantu bari ku buhanga bw'ibyuma, nyaboneka nimba ari ikibazo. Urakoze cyane, data. Uyu muramu wanjye yambwiye ko ubwo yakiraga umugeni ubwuzu bwamuje, ambwira ko abanza kugira ngo amuhe agaseke yamuteganyirije, hanyuma namara kukamuha nanjye ndaza kumuha ibyicaro. Uko biri kose ndaza kunyurwa. Urakoze, data. Mwiriwe. Nagusanganye umutima utuje, nigeze mbonane, nasanze ari wowe wenyine nkwiriye gukunda. Urabaruta, mwiza wanjye. Nezerwa mu muryango, ni wowe wenyine ukwiye gukundwa. Nasenga Imana inyemeza kugukunda, tujyanye mu muryango bakwakirana urukundo, ujyanye mu itorero basanga ari wowe. Tuza utuze, utuze, ndagukunda. Utuze, utuze, ndagukunda. Urabaruta, mwiza wanjye. Urabaruta, mukunzi mwiza. Ni wowe nahisemo, ngwino uganze, ni wowe ukwiriye gukundwa. Umugisha n'amahoro, guhirwa ntibikabure mu muryango wanjye nawe. Umugisha n'amahoro, guhirwa ntibikabure mu muryango wanjye nawe. Umugisha n'amahoro, guhirwa ntibikabure mu muryango wanjye nawe. Umugisha n'amahoro, guhirwa ntibikabure. N'umuryango wanjye nawe muhirwe, ntibikabure umuryango wanjye nawe muhirwe, ntibikabure umuryango wanjye nawe. Mwumvira amashyi n'ubundi, uyu mugabo ntabwo agira uko asa, uwagira Imana bavuga. Gihanga bambwiye ko yagiye, yajyanye n'ibyo, asigaye Mutesi na Damascene. Ye, nagira ngo rero banyemerere, abazi kubikora neza bakumfashiriza amahera, kumfashiriza urwo rurabo kugira ngo bize gukunda. Hanyuma mumfashe, ndetse nabo mubafashe, bankundire uwo mutsima bawunyegerere. Utyo. Hanyuma rero bize kubikora neza no kubitunganya, baze kubafashiriza umutsima. Rero bagiye kuvuga, barabanza igikoni. Ndabona kibaye igikoni, bisigaye ntimuze kumva zose. Sinzi impamvu mwe mutarimo mushima ngo make, wagira ngo ntabwo bayakwiye, ariko ndabona bayakwiye. Urwo rumuri n'uwo mutsima wanyu. Ndabona ibirori bigikomeje. Babafashije kugira ngo bize gukunda utyo. Mwakire, mwakura mwe, urwo rumuri ni urwanyu, ni urw'umutima mushya. Abandi sinzi impamvu nanjye barabagerageza. Murakoze cyane. Hanyuma rero umutsima buriya wahiye, ntimugire ngo hari ukundi bawuvuga. Nagira ngo ninginge Damascene na Mutesi, mumfashe mutwereke uburyo muzajya mubuvuga. Nimba muhera hejuru mujya hasi, nimba muhera hasi mujya hejuru, sinzi aho muhera, aho mushaka gutyo. Ariko mama senge gucuri, ariko mama sinzi impamvu ayo masomo yibanze ku byaha ntabwo ari ibitangaza. Imyaka ijana n'ibihumbi muzayizenguruke, isi yose izamenya urukundo rwanyu, abatabizi bazaruvuga cyangwa se babibwire. Ariko ujya ugakata umwuga umubwira ngo ndagukunda mukunzi, ni ukuri ujya ugakata umubwira ngo ndagukunda chérie, ariko pucuri, ariko mama, utyo. Murakaze cyane. Hanyuma rero nagira ngo nsabe Damascene, ahasigaye mufatire Mutesi, ibisigaye bareke baraza kugufasha. Ukebuke umushyikiriza hariya mu byicaro, ariko ntimwicare, mugume muhagaze hariya mbere uko tubigenza. Pare na marraine baze kumfashiriza abo bana bacu bazamuke bigere hariya hejuru. Iby'ubu ngubu bigezweho ni ukubaka inzu zigerekeranye, kugira ngo twubaka zimwe zisanzwe, niyo mpamvu mubona kuzamuka bibanza kwitoza utyo. Hanyuma muzamuke mumfashirize abo bana. Pare na marraine nta kimwe muri bakuru mwaca akabuki, bakomeze kubavuga, ariko Damascene na Mutesi bagumye bahagaze utyo. Hanyuma nagira ngo nsabe Damascene, uyu munsi turi mu rugo rushya, turi mu rugo rwanyu, uzi iwacu Mutesi yarakwakiriye, ubu ni ugiye kwakira Mutesi. Wahereye kare n'ubundi, ariko ndabizi neza ko usanzwe ubikora. Nkundira rero umfatire akarahuri k'amata. Ukambera umutesi nawe fata kandi, hanyuma banza ukemuka aba bantu bose twese turebeye inyuma. Abantu bose wabona utyo, tubwire ngo ku buzima bwanyu, kuko ubwacu twe turabufite, ariko utyo gute ku buzima bwanyu abantu. Wow. Hanyuma Donatien, mwegere umufate mu bitugu nk'uko usanzwe ubigenza, mwumvire utyo ukunda ko ubundi ubuzima mwegere aha, hanyuma baza umubwire ngo kucyuri akira ndagukunda. Wow. Ongera umutima umubwire ngo ndi umukunzi wa urukundo rwanjye. Murakoze cyane. Hanyuma mute banza umundi. Uranyuzwe cyane. Uzi ko kare utavuga ngo ukaba utangiye kuvuga bya bintu bisaba. Hanyuma rero nimba unyuzwe, nagira ngo umwundire umukebuke, umubwire ngo wajyaga umbwira ngo amayinite yashize guhamagara se, ngo ariko numva umutima wanjye utanezerewe, uyu munsi noneho uranezerewe. Mubwire ngo ntabwo nzajya kujya guhamagara, nzajya nkwirebera. Ndagukunda ikibazo. Ngaho noneho ubundi rero umwumvire, umubwire ngo akira mu mwanya. Umusubire. Nakubwiye ngo umugabo aramuhata, iyo utamuhase akagenda ntabwo gukira byoroha. Wa mukobwa we, wongere umusubire nushaka akamashyi. Urakoze cyane, n'impamo. Ngaho muca akabari, yego, muruhuke. Hanyuma parrain na marraine twese bitugereho. Muvandimwe Damascene, uraho neza? Ese bakwimye icyuma? Nyabuneka nimuzane mikoro, muzane mikoro. Ntabwo nshaka kuvuga numvikana jyenyine. Mugize neza mwaha umushyitsi mukuru. Narigize nti muraho? Turaho, turaho. Yego, mwagejuru tukabanza tukaramukanya, tugashirana urukumbuzi nubwo rutajya rushira. Nanjye maze kuruhuka. Yego. Reka twongere turamuka. Muraho, muraho neza? Mwabaye amahoro? Mwagenze neza? Rwose. Imana ishimwe. Turashima Imana. Musanze natwe turi amahoro kandi tugishima Imana. Kuva cyagihe duherukana twaraje turabitegura, tumaze gusezerana ko muzaduhekera duhanye isango y'uyu munsi. Twabasengeye, natwe twarabiteguye, kuko igihe twari iwanyu twabonye ukuntu mwakira abashyitsi, turavuga tuti ibi bintu twabyigana byaba byiza. None twari twagerageje, ni wowe utubwira uti bigenda gusa n'iby'iwacu, ariko ntabwo turageza aho mwagejeje mutwakira. Oya rwose, ntimugumye kwivuna. Aho bigeze ni byiza. Hanyuma rero kandi cyane. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Kandi tubahaye ikaze hamwe n'abo mwagendanye mwese. Reka nsabe umuryango wanjye ubahe amashyi menshi. Nimutange amashyi menshi kuri uyu muryango wo kwa Kamanzi, umuryango mwiza. Murakoze, murakoze. Imfura burya ngo aho zisezeraniye niho zihurira. Umunsi ni uyu nguyu. Ndatekereza ko mutishe umunsi, mutishe isaha. Hanyuma ntabwo tubakiriza amagambo gusa, mu kubitegura twarabahishiye. Bwa buki twabonye iwanyu bwaradushimishije, natwe dukora ubushakashatsi kugira ngo tubashe kububona. Natwe twarahagitse biremera, kuko Ko twahinze n'indabo, twegereye n'amashyamba. Hari ishyamba hakurya hariya bita ngo ni arboretum ry'iruhande. Ye. Kuba buryoshye rwose. Buraryoshye, buraryoshye. Iyo zabonye aho zihomba cyane. Burushaho kuryoha. Nabonaga kandi mwarabonye. Biba byarafatanye cyane buriya, bagira ngo abe nk'uco gusa kugira ngo yaba undi aba yarambiwe, cyangwa hari n'igihe ugira utyo ukabona kuzitura rwose birasaba umwanya, ariko kandi niko bigenda. Niko bigenda. Cyiza kibikwa kure. Cyane. Kandi kigashyirwaho umutima. Nuko nuko. Umuhanga rwose wo gutegura, maze muvandimwe umerere. Murakoze cyane. Reka nkubanzirize kugira ngo nawe ukurikizeho. Bavuga ngo iyo intero nyir'urugo ateye. Narabumenyereye. Nuko nuko, ngaho tuzamurire rimwe. Uyu baramusogongera rero. Ingingo yawe ntabwo igihinduka. Ntabwo yahinduka kuko akeza karigura. Ibyo ni byo. Ngaho rero soma umusa. Murakoze, murakoze. Ubuzima bwacu, hanyuma babana bihuse. Gifite rero iki cyuma, reka mbwire uyu musore yongorere barumuna be kugira ngo bakire abantu bose. Ndakomeza nkuganirize, nkubwira nti wahageze, aho wajyaga ni hano iwacu. Turakwakiriye, turakwakiriye muri uyu muryango mwiza wa Narcisse, kandi twari tugutegereje. Murakoze cyane. Ababyeyi, abana baragukunze. Cya gihe abakubonye babaganiriza bagenzi babo, barababwira bati hari umugabo uzi kuganira. Kandi twese dutegereje ijambo ryiza iryo Kamanzi yagutumye n'umuryango we kuza kutubwira. Sinjye uri kuvugira, uraryivugira, uri mukuru. Kandi ndabona icyo cyuma kitari kuvuga cyane, reka nkuguranire njyewe ngira ijwi rigera kure. Murakoze cyane. Uzi ko maze umwanya nduhuka, ndagushimiye. Umuryango wa Kamanzi badutumanye, ndagira ngo mbasabe munshimire umuryango wa Musonera na Karebu uhagarariye, mubantera amashyi. Nyakubahwa Karebu n'umuryango wose, turabashimiye. Icya mbere, turabashimira ko mwaduhaye ikaze kandi mukayiduhana ubwuzu. Icya kabiri kandi, turabashimira ko mwatwakiriye, hanyuma mukemera umugeni twari tubahekeye mukamwakira. Ndabona aho bari baguwe neza, mitoma n'ibisigo twabyumvise, byatweretse ko yari akenewe mu muryango. Ibyo byose rero turabibashimiye. Gatatu ni ukubashimira ko mwemeye kugana umuryango wacu kugira ngo musabe amaboko n'imbuto muntu mwari mukeneye. Ibyo kuri twe natwe ni rusange, kuko ahari yenda natwe mu minsi iri imbere nitwe tuzabanza tugana iwanyu, ariko uyu munsi turabibashimiye. Hanyuma rero dufite ubutumwa bw'umuryango wa Kamanzi. Yatubwiye ati hamwe n'aba basore nguhaye ngo mujyane hamwe n'ababyeyi bateze impumbya n'ingori kandi bizihiwe, hamwe n'urungano baje bamuririmbira kugira ngo arusheho kugubwa neza. Abo bose yari yambwiye ati nugerayo bakabakira. Icya mbere ukora ni ukubashimira. Ndagikoze rero, ndabashimiye. Urakoze cyane, urakabushimye. Icya kabiri ni uko yavuze ati mwamusabye umugeni kandi mwasabye umuryango umugeni, hanyuma ubwo muheruka iwacu mwabajwe byose bijyana n'umugeni n'umuco nyarwanda, byose murabyuzuza, murakobwa, murakoshwa, murakwa zirashimwa, hanyuma kandi muratebutsa, mudusaba umunsi turawubemerera. Hanyuma rero uyu ni uyu nguyu twari twababwiye ko tubahekeye, Mutesi mwasabye. Hanyuma bambwiye bati nugerayo akakirwa, nawe uratubwira ibyo wabonye n'ibyo wumvise. Maze rero nyakubahwa Karebu, irindi jambo ni agakeregeshwa, uwicaye aba agiye guhaguruka. Ntabwo turi intumwa zirara, ahubwo turataha. Maze rero sinzi ikindi uri bumbaze kindi kuri Mutesi wasabye, nta n'ikindi bubashe gusobanura. Ibindi nukenera kubibaza, uribaza Damascene kuko yamaze kumwakira kandi wamumuhaye, nta kibura. Kandi mu byo yagombaga kuba afite nk'ibyambarwa by'abakobwa byose biriteguwe. Hanyuma uri burebe izuba ritararenga uze kunyemerera nsubire iwacu. Ikinazi ntabwo ari hafi nubwo ari muri Huye, ariko wibuke ko turenga imirenge irenga itatu, hafi ine. Maze rero nuza kubona igihe kigeze uze kwibuka usezerere maze ntahe. Uganiriye neza, uti icyo twatumwe twagikoze, umugeni twaje tuguhekeye twamugushyikirije, ndetse bamubwiye imitoma, bamuririmbiye indirimbo nziza, uduhoza n'udusingizo. Ati ndumva mu by'ukuri umaze kumugushyikiriza ari nta kintu uri bumbaze, ariko nanjye sinabura icyo mvuga. Icyo mvuga ni ukumushimira. Icyo mvuga ni ugushima. Ndagushimiye cyane ko uri umubyeyi mwiza utakirwa ukemera gutabara. Usibye Yesu wenyine wavuze ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange, nta wundi muntu yaza atura ibibazo ngo akwemerere muri iki gihe, yanakubwira ati nanjye ibyanjye birananiye. Ariko warabitwemereye, udusezeranya ko uyu munsi duhekera, waduhekeye, watugabiye, turagushimiye mu by'ukuri, turagutambiye. Kandi ikindi wongeyeho uti nagakeregeshwa, nanjye sinakwemera ko wagwa mu makosa kandi uri intumwa nziza y'umuryango. Ndabizirikana rwose, ndaza kugusezerera mu kanya kadashyize kera. Gusa ntabwo ari ryo jyenyine ufite amashimwe, hari abandi nka bangahe baza gushima nyuma yabwo. Ndabona kuza kugira ikindi mvuga cyo kugusezerera, ariko hamwe n'ishimwe ryanjye si jyenyine, ni twese n'umuryango. Umuryango mwiza, nimunyemerere abafite amaboko yombi mumfashe dushimire Damascene n'umuryango mwiza wa Kamanzi. Abavuze impundu muzivuze. Murakoze cyane kandi natwe tubikiye. Baguhereze icyarurisho kuri iyo mbehe, hanyuma ugemeremo ikinini cyangwa se umutsima munini muri iyo bakuzaniye, urebe uza gutuma umugore wawe yishima, ari uza kuva ku mpera aha. Hanyuma nongere nkwibutse, umugore baramuhata, iyo utamuhase agahura n'amazi kumuhata aragenda kumucyura n'izindi. Urakoze. Hanyuma ibisigaye ntubigize kugira ngo kamanuke neza, ujye umwongero umubwire ngo ntuzongere guhangayika, ndagukunda rukundo, mwumvira utwo mwegere umubwire ngo sinegere. Come here this way. Ugitakira Pucuri. Ariko mama, ongera this way, dusubire gukorera umugore mwiza. Ongera umwumve. Hanyuma yagira ngo ngusabe rwose kamwe, hanyuma nakumfashirize kugira ngo ducogoze uburyo neza. Yego, nawe reka guhishyire n'ikigukwiye, ntukamuhe ikitamukwiye. Ntundebere umutima umukwiye, mubwire ngo umugabo mwiza, ntukavunike wenyine, nanjye ndahari. Mwongorere yuko muhande zimubwira ngo ati utyo cyakomana, ariko ntabwo bikwiye kuko mbonye sinayibona mwabahaye amazina mwambara urumva muyibona n'abakiriya. Ibyo gusa umubwiye ngo ati mugabo mwiza, utyo. Wow. Murakoze cyane. Oya, ikwicara. Bari na marene nawe wahaguruke n'uwo wabafashirize. Mwigire hariya. Uze rwose. Mwigire hafi aho. Nsabe abafite uwo mutima wundi muwugize hafi aho kugira ngo abantu basangire umutima. Kamase, wambwiye ko ugishobora kujya ngo tukanyeganyege, ngaho munyeganyeze turebe uko biba bimeze. Hanyuma pare nawe naze kugira ngo ntabwo afite marene, nanjye ndagira gutya tuguze akaguru njyenyine, ariko ahasigaye. What you did to me. No, I can't control my body. Let me be your Mr. Romantic. Oh la la. What's your favorite color? Oh la la. Hey. Pale utapoenda nitakufuata. Would you marry me? Would you marry me? Let me be your only one. Shawty, you're gonna be mine. Urakoze cyane. Hanyuma rero Kamase, uyu muryango ndawukunda kandi ndawubaha, uriya ndawukunda kandi ndawubaha. Hanyuma jya kundebera kwa sobukwe, ubabwire ngo ntabwo muzicwa n'inzara kugera iwacu. Hanyuma nawe urajya kundebera kwa sobukwe hariya twagiye, ari naguherekeza. No, I can't control my body. Let me be your Mr. Romantic. Oh la la. What's your favorite color? Kufuata. Imana ugomba kugeza n'abandi byose. Uzabona ko Imana muzitegure vuba vuba mu buryo bwose. Sabe ba mama na ba papa, mu gihe bakiri gutegura iyo mpano, babazana iyo mpano hafi, baze bigira hafi aho kugira ngo abana babashimire, abahereze ziriya mpano ziriya n'izabo kuri ariya meza matagatifu. Mama na papa ku mpande zose, yaba hariya n'aha, bigire hafi aho kugira ngo bababwire impano. Ariko ababe bari inyuma barimo babazanira impano bahita bahereza nabo abana babo. Murakoze cyane. Hanyuma mama, reka mubakire kugira ngo muhite muntangire indi yanyu namwe kugira mujye kwicarira rimwe. Ukora ibyawe. Uwo murya w'inanga, nyaboneka gahoro gahoro tugendane nawe. Ababyeyi bari aha bafite impano zitandukanye zirimo imbuto. Imbuto muzi ko ari ukororoka, muzi ko ari ubutunzi, harimo umugisha mwinshi cyane, harimo ibiribwa, harimo ibinyobwa n'impamo y'Imana. Barabatuye, navuga ngo ni ukubatura, ni umugisha. Ndanezerewe, ntabwo nari kubona imbuto nk'izi n'impamo y'Imana. Abantu bafite impano y'ababyeyi, nagira ngo munyemerere nabo mubibambire vuba. Bajya bavuga ngo akebo kajya iwa mugarura. Ntabwo ba mwana batanga natwe ngo dusigare. Nimunkundire mwakira iyo mpano irimo imbuto, irimo ibyo kurya, irimo ibyo kunywa, irimo ubuki. Muzahorana amata ku ruhimbi, bana bacu. Hanyuma rero batanze rugari, nagira ngo nsabe abandi bose tugiye gukurikirana gutya kugira ngo tuze kuza kwihuta. Christine ndetse na famille na staff ikorana na Damascene. Umva, muri ni famille imwe na Mutesi, bari mu mushobozi wa Mutesi. Natwe turi hano nk'abantu biganye na Neri. Neri yatubereye umusore mwiza, aho twabaga dufite intege nke yaradufashaga nkatwe twiganye turi abamama. Ubwo rero turi hano duhagarariye abantu benshi batabashije kuboneka. Ubwo tumwifurije urugo rwiza, azabyare baheke. Urakoze cyane. Famille ya ARG indanga, ariko nsaba famille ya Christian, famille ya Christian nayo igire hafi, ndetse na staff ikorana na Damascene. Mwaje? Okay, ça va. Hanyuma staff bakorana nabo bari he? Namwe mujyeho. Hanyuma famille indangamirwa yigire hafi aha. Iyi famille Mundebe mwese. Ndebe hano. Nanjye mbonye aho mbarizwa. Noneho muri aka kanya mu mpundi nanjye mbanze negera abandi kugira ngo dufate amafoto. Ye, nagira ngo rero bankundire nakire. Bankundire bose bajyemo kugira ngo dufate iyo foto vuba. Famille Munezero, nagira ngo mumundire mube hafi aha, ariko byiza ko munyemereye hajya abantu babiri babiri kuri ya foto kugira ngo abantu twihute. Ikirere cyabaye kibi n'amasaha arimo aricuma. Byiza ko hahamagara abantu babiri babiri ku ifoto, ababyeyi babiri babiri, umwe ibumoso undi iburyo, kugira. Ok, merci. Utyo nagira ngo banyemera utyo, hanyuma turagenda. Nagira ngo nyakire nayo tugezeho ubutumwa bwayo, hanyuma bahite bafata n'ifoto. Wari wihishe cyane, ahubwo nibwo yizemo neza, nibwo yizemo neza. Haleluya! Dushima Imana kubw'uyu munsi. Iyi ni korali Philadelphia, turi bake baje duhagarariye abandi benshi. Rero umuryango mugari wa korali Philadelphia twifurije ubukwe bwiza, urugo rwiza, Damascene na Mutesi. Famille Amigos. Twifurije urugo rwiza, urugo rushya ruhire, muzabyare hungu na ko. Turabashyigikiye kandi mwagize neza, mwitwaye neza, twakoranye neza umurimo w'Imana. Rero muri bimwe Imana ihemba ni ibi ngibi. Tubasaba umugisha w'Imana. Kugira ngo tubifurije amahirwe. Amahirwe, imigisha imeze nk'imvura ese ubwo yavuze bizahore mu rugo rwanyu mama. Fotogra gafoto gafoto. Gafotozi banza ufotore bari gafotozi no kunyingiriza. Mugume gutyo, mugume muyireba, muyirebe. Gusa turagukunda, ikindi barakwifuriza urugo rwiza kandi turakwishimira. Imana izakugire neza. Amen. Bayifate famille Amigos muzamuka. Ntabwo bavuga, reka babarangize. Famille. Ariko mushyiremo agatege mukibagire. Mukegereza ubushobozi bw'umwete n'impamo y'Imana. Utyo murakoze cyane. Amasaha 5 kuri kamera. Umuvandimwe. Turashima Imana kubw'intambwe yateye. Iyi ni famille rero, twamuteguriye impano. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I meant for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my love. That belong to you. Belong to me. I gave you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red. I pay up umbrella. I gave you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. We utaona, utaona, we utaona. He's on a highway. I love you like Christ loved church. Nobody could take your place. Yeah. You are my number one. I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. I'm gonna take your pain away, far away. Abavandimwe bacu. You love me better, better than I love myself. I just want you Yatubereye musaza wacu, aradufasha muri byose. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. Natwe twifuje kumuha impano. Murakoze. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my love. I belong to you. Belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red. I pay your umbrella. Give you my heart. This is my vow. This is forever. Forever. I give you my heart. This is my vow. When you see the road, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Hanyuma mubanziriza umwana nziza. Ibyo ndi gukora niba ari byo, yani ifoto ndi gukora, yani ibiki. Nizere ko nta famille ndenganyije cyangwa se isigaye. Mbwira n'akapapuro narutaye, mbwira. Bashangazi ba Mutesi, bigire hafi aho kuko nibo bagiye gutanga impano, nibo bakurikiyeho. Bashangazi ba Mutesi, bigire hafi aho kugira ngo bahite batanga impano nabo bageneye abana. Hagati aho habaye hari indi famille nayo ndenganyije, nayo yaza kundabura kugira ngo tuze gukomezanya. Uyu ni umuryango mugari wa Mutesi. Nyaboneka tuze kuramukanya buke kugira ngo amasaha atakomeza kudufata. Mujye mubahiriza impano, ntacyo mukora mu kiganza, ariko twihutishe. Ariko mwanze gushimira muzehe. Mu myaka nk'itatu ishize nibwo bwa mbere nagatabuka nkumva abagabo batanga inka. Uyu muryango wuremeye inka. Nyaboneka mwanze kubishimira, njye nabishimiye, nabashimiye mu. Yego, nizere ko imiryango yose, ngira ngo ntawe ufaniyemo utyo. Impano ku giti cy'abantu zigatangwa vuba, tukihuta, hanyuma tugakomeza ibindi. Nushaka inka mu buryo bw'amafaranga nzayiguhereza, nuyashaka ari inka mu buryo buri bwayo n'ubundi uzaza. Arakoze cyane umuvandimwe nawe agabye inka. Nyaboneka n'umugisha ebyiri zitashye mu rugo rumwe umunsi umwe. Sinzi niba muri kumva ibyo bintu ukuntu biremereye. Murakoze. Hanyuma ngira ngo nawe ngize ikirangije rero, impano ubaye uyifite ukayisigarana, ubwo uzatubwira aho wayijyanye. Aha, murakoze data. Abana bacu ngira ngo barubakiwe n'amaboko atandukanye. Nagira ngo rero ntongeye kubasubiza mu byicaro, ahubwo banyemerere mufatanye na musaza wo ku ruhande rundi, hanyuma ibisigaye muraza kubigira uburyo mubiganiramo kugira ngo turebe aho abana baza kujya gutura. Murakoze. Babizi ko hari igihe rimwe na rimwe abasaza basinzira hakiri kare. Ndagira ngo rero ngo icyo cyifuzo nari nakikwemereye ko ndibuze kugusezerera, ariko nanone byaba byiza dukomezanyije urugendo tukagerana aho abana bubatse, mugasiga muhamenye. Icyo ni cyo nari ngiye gusozerezaho. Nari ntegereje ko umbwira uti nta kindi, ariko cyari icyo. Maze rero nyemerere nusoreza ahangaha aho Mutesi na Damascene bagiye gutura, kuko turacyabagomba byinshi, turacyakeneye kugenda mu muhana wabo, baracyadukeneye nabo. None rero cyangwa ejo n'ubundi umuryango uzagaruka. Ntibikwiye rero ko tuyoboza, ahubwo ubidufashemo. Ariko nibagusumbye intambwe babona icyo baganiriraho n'umusaza. Urakoze. Nubwo turacyari kumwe kandi turacyakomeje. Ubikoze neza. Aka Ubikoze kanya reka neza. dusabe mwarimu abe asenga Imana, hanyuma tujye muri icyo gika kindi cya kabiri. Kirisito, turagushimiye cyane. Dusanzwe tugushimira, urabizi, ariko kandi ntujya urambirwa n'amashimwe. Reka twongere tugushimire umwanya tumaze muri ibi byicaro, muri iki gitaramo cyiza, abana bacu bari kudususurutsa. Mwami, twizihiwe imiryango yombi. Turagushimira. Uru ni urukundo wadukunze, ku ni ukuboko kwawe kwiza kwabanye natwe. Mwami, turagushimira amahoro yawe ahebuje yabaye hagati yacu, kandi imirimo yose ibereye ahangaha turayigushimiye. Mwami, iki ni ikimenyetso gikomeye kitwereka ko udushyigikiye kandi ukomeje kutugenda imbere, uringaniza ahataringaniye, kugira ngo dukomeze, Mwami Yesu, tugere aho ushaka ko tugera. Reka rero uhe umugisha uyu muryango wa Kamanzi, kandi natwe uduhe umugisha, Mwami, kugira ngo umwanya wose tukiri muri iyi si uduhe gukora ibyo ushaka kandi ushima. Reka, Mwami, gahunda iri imbere nayo tuyishyire mu biganza byawe kugira ngo ubane na buri wese. Mu izina rya Yesu Kirisito, Umwuka Wera akomeze tuzenguruke, ukuboko kwiza kw'Imana kubane natwe. Uyu mugoroba ukomeze utubere umugoroba mwiza, kandi iyi minsi dusigaje kugira ngo dusoze uyu mwaka uzakomeze kutwiyereka. Mwami, ngaho icyubahiro n'ubutware b'ibyawe, gendana natwe mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Niyo mpamvu rero aba basaza mubabona aha ngaha, ni uwo muhango tujemo. Tukaba tubashimiye ko baje kuducira urwo rubanza nabo. Ndagira ngo abashobora kutubonera icyo gutsitsimura akavumbi cyangwa ibyondo byatewe n'imvura badufashe, ariko hagati aho tubahaye ikaze. Tubahaye ikaze, umuryango mwiza wa Kamanzi. Hano n'ubundi ni muri rwa rugo, ariko noneho rwa Damascene na Mutesi. Aha niho ababyeyi babubakiye. Mwarabisabye ko tuhabageza mukahamenya, ejo n'ejo bundi hatazagira uhanyura agasanga imyaka iri kunyagirizwa hanze, akitambukira atazi ko ari ibyabo. Baranabuze ngo nta muntu ujya ubona ngo izabo zinyagwa ngo yihindure umugenzi. Uko bimeze kose urahaguruka ugatabara, waba ufite intwaro cyangwa utazifite. Aha rero ni mu rugo rwiza rw'abageni. Tukaba dushima Imana ko turwicayemo. Ni rwa rugo rwiza rwususurutsa utanarwayemo, ariko noneho tururimo kandi twiteguye gususuruka. Reka dusabe Hanirwa Imfura ashima Imana ituyoboye muri uyu muhango, hanyuma narangiza gusenga turahita twakira umusaza Alexi atuganirize. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu Kirisito. Tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko watugiriye neza muri uyu mugoroba. Turi muri ibi byicaro tukiri mu munezero n'abana bacu, abavandimwe bacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Wabanye natwe kuva mu gitondo, gahunda y'isaba, amasezerano ndetse n'umuhango wo kwiyakira. Wabanye natwe Witeka, turabigushimiye. Tunejejwe n'urugo rushya, imitima yacu irakeye ku bwarwo, kandi turashima izina ryawe kuko ari wowe wabanye nabo imyiteguro yose kugeza kuri uyu munsi, kugeza kuri uyu mwanya, kugeza kuri uyu muhango wo gutwikurura. Ngwino ubane natwe, tugirire neza, kandi abari muri uyu mwanya bose ubahe umugisha wawe. Uyobore ibi biganiro, ubane natwe, kandi ukomeze kunezeza abageni bacu mu izina rya Yesu, amen. Babwira twari twamusabye ko atwereka aho bubakiye abana bazatura. Dufite impamvu nk'eshatu nkuru. Impamvu ya mbere ngira ngo yabikomojeho, ni ukugira ngo ab'umuryango wa Kamanzi nihagira abakenera kuza kureba Mutesi, ntazagire uza ayoboza, ahubwo bazaze bazi aho bagiye. Impamvu ya kabiri ni ukugira ngo dukore uwo muhango nk'uko yavuze wo kubahereza uburenganzira kugira ngo batangire gukorera urugo rwabo. Buriya ubwo burenganzira tutabutanze, Umutesi ntiyasohoka mu rugo ngo arenge irembo. Rero iyo mpamvu nayo yari irimo, kandi igihe abandi bari bari hano hafi bicaye hangira ngo uwo muhango twawukoze, turabatwikurura, tubaha amata. Hari n'abana batoya, tubasaba ko babaha amata, ikimenyetso cyo kubifuriza kuzabyara ababo bazajya baha amata, kandi bakagira amata ku ruhimbi, bagatunga bagatunganirwa. Ikindi indi mpamvu nkuru kwari ukukumurikira umusanzu w'umuryango. Urugo rushya urabizi ko ntiwarubonamo urujyo, uba ari umugera. Hari umusanzu rero umuryango wegeranije urimo imbuto ziribwa ndetse n'izo guhinga, nawe kumurikiye wabonye. Harimo za kinyaruka, kugira ngo ziriya mbuto ziribwa igihe bazaba barimo bazifashisha. Bahinge ibyabo, bizajya kwera bagifite ibyo kwifashisha, kuko ntizakinyaruka, zirihuta. Muri iki gihe cy'iterambere imyaka isigaye yihuta. Uriya musanzu rero nabo umuryango wa Kamanzi baraba kugira ngo tukumurikire, ufashe abana muri iki gihe ibyabo bizaba bitarera, uzabe ubafasha. Tukaba rero dutangaje ku mugaragaro ko Umutesi tumuhaye uburenganzira ndetse na Damascene bwo gukorera urugo rwabo. Ejo bundi batangire bakore. Muri iki gihe ni ugushakisha, ni ugukora ibishoboka kugira ngo umuntu yaguke. Ejo niba babyara abana babo, bazasange bafite uburyo babateganirije, tutabatindije, bihute rwose mu iterambere. Rero ndumva ijambo nyamukuru ryari rikubiye muri izo mpamvu nkuru eshatu. Ubundi turasusurutse, twageze aha turishima. Urugo rw'abana, nk'uko wavuze, rugususurutse utarurayemo. Twanezerewe rero kandi turakomeza kubasabira umugisha. N'igihe tuba tuza kuba dusubiye mu muryango, turakomeza kubavuga neza, tubabwire ko kubana n'uyu muryango wa Musonera ntako bisa. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ijambo ryiza cyane, avuga ati hano kubw'impamvu eshatu kandi mwazumvise. Nibagirwa imwe ntimugire ngo nuko ntayitayeho, ariko nshobora kuzibuka zose. Ariko no kuzisubiramo si uko mutazumvise, mwabyumvise. Aravuze ati impamvu ya mbere nyamukuru ni ukumenya aho twubakiye abana, kugira ngo nihagira uwo mu muryango wacu uzaza inaha ngaha azahamenye atarinze kuyoboza, koko kuyoboza mu mujyi biragoye. Abantu basigaye batwara telefone, basigaye batwara amafaranga ari muri telefone kandi batayakozeho. Urumva noneho bakubonye baba bakujyanye hatariho. Ariko iyo uhamenya ukagenda aho uzi biba byiza. Si ibyo gusa, ashobora gufatirwa n'ubwire hano hirya, bikamugora gushaka aho arara, kandi burya ari ku rugo. Iyo ahazi rero ntabwo bihagarika umutima. Naha rero mwahabonye. Impamvu ya kabiri, aravuze ati n'ubundi twazanye umusanzu w'umuryango, umusanzu w'umuryango abana baheraho mu gihe ibyabo bitarera. Zacu twagize imbuto twazizanye, iziribwa n'izihingwa, twagize amata, twagize ndetse n'imyambaro yo gukuranwa, yo guhingana, iyo gusengana n'iyo gutahana mu birori, nayo kandi niyo guheraho yo kubafasha. Turabizi ko ntagahoraho, n'ubundi mu maboko yabo bazagenda bicira iyindi bazambara, kuko n'ubundi mu minsi mikeya, nk'uko muri kubona uko mwaherukaga Mutesi no kuyanganaga, mwabibonye namwe, mu minsi mike noneho yose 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 izahita iba mitoya. Niyo mpamvu turahita tumutegurije ngo bateganya iyindi myenda. Hanyuma ati rero ibyo uko bimeze. Hanyuma impamvu ya gatatu ni ugutangaza ku mugaragaro ko atwikuruwe kugira ngo ahabwe uburenganzira bwo kujya mu mirimo. Ndagira ngo nuko yatuganirije. Guhera ejo namara kuruhuka azajya mu mirimo, kuko n'ubundi yasabiwe gukora, ariko noneho si n'umukozi, ni uwikorera. Gukorera urugo rwawe ni ugukorera urugo rwawe. Damascene, ibyo byo ntitubibabwiriza cyane. Guhinga mukwe ntadeha, kandi uwogera we ntiyambura, kandi ngo buriya umubyizi mukwe burya ntako aba atagize. Muzagerageze, wenda byanga ariko mwakoze, ni mwebwe muzaba muri mwigirira neza. Urugo rwanyu rero rugiye kuba urugo rw'intangarugero, urugo rwanyu rugiye kuba urugo rugendwa. Muzabona abashyitsi mwatumiye, muzabona abo mutatumiye, muzabona abashyitsi mwishimiye, mubone n'abandi bizanye mutishimiye, abo ni abahe? Kubera ko urugo rw'abageni, nk'uko yabivuze, nta kintu kiba kirimo, hari abashyitsi bamwe batabona. Ariko noneho kubera ko hari icyajemo. Mushobora gusanga abo bashyitsi mwageranyemo nabo bitwa imbere. Abo bashyitsi mwari mubiteguye, kubera ko ahari ibyo kurya nazo zirizana. Ariko nizinaza, hari igihe bajya bavuga ngo muzaduhamagare tuze kwirukana imbere, bibaho cyane. Ariko ni ukuguteguza kugira ngo n'ubundi abantu bazakugana, muzabereka urukundo, muzabereka urugwiro. Kandi nanone natwe nk'ababyeyi turafuhira ifuhe rya kibyeyi, tubifuriza kubyara mugashyira ingobyi mu mugongo, ndetse mugakurikizaho abandi, bibaye na ngombwa mukabyara impanga. Ikibazo se mukabyara impanga? Rero n'ejo bundi muzabimbwira. Abato natwe b'abasaza, wenda maze kumera nk'ukuntu kumwe, bazaba bicaye nk'uku nguku mu birori by'abana banyu. Nari nsetsa abantu. Uwera nuko yasohotse. Uwera uriya ureba twabanye ari umwana muto, none ndebera uko angana, sibyo we? None reba uko angana. N'ejo bundi ni ukuri muzagira gutya mubone namwe aka kanya pe turicaye nkivuga nk'aya magambo, agahungu kanyu cyangwa agakobwa kanyu kaje gusabwa, mwebwe mwatashye, dusigaye turiho tukatwikora, sibyo? Ibyo ni byo tubifuriza, Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero muvandimwe, amasaha yo yagiye, sinjya ugiye kugusezerera, ariko hari abana bariho bambwira bati uturimo tumwe na tumwe mu rugo, kandi ndabizi ko no mu rugo bari bagutelefona bati mugejeje he ko twabategereje? Numvaga n'ubundi ikindi ari ukigusabe kuko wari wakinyemereye. Yego. Ahubwo washakira twa kugira ngo usige inzira ibirenge. Nuko. Ujye kureba abo basaza batarabyara. Umuriro hejuru, banza mugezeho akabiko ka mbere. Ni n'urwandiko, hagize uwitambika mu nzira mwamubwira muti na mwese muracyakomeye, mugende muganiriraho, ariko mugire kamwe musiga mugeze mu rugo kugira ngo muze kuganiriraho n'abasaza. Nemerera tugeze hariya kugira ngo asigaye. Murakoze, niba kumpera amashyi n'impundu. Turagushimiye. Muri uyu mwanya twari turimo tugenda tubona ukuboko kwawe kuri kumwe natwe, kandi amahoro yawe ari hagati yacu. Reka dusabe umugisha muri uyu muryango wa Musonera. Mwami, ukomeze ube mu ruhande rwabo, kandi by'umwihariko aba bana bacu bateje intambwe ikomeye, ukomeze ubajye imbere. Ibyifuzo byose, Mwami, twarimo tubifuriza, uzageza igihe tuzababona bicaranye nabo, abana babo barimo babasusurutsa, babateye ibyishimo. Mwami, uwo munsi tuzawubone, tuzahimbaza izina ryawe. Rero sigarana n'umuryango mugari, natwe ugendane natwe, amahoro yawe akomeze aganze imitima yacu, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.